Reka nongere mbasuhuze cyane mbifurize kandi ibihe byiza mbifurize kugubwa neza aho mutwumva muherereye abatwumva rero muri ku mugabane wa Afurika mu bihugu bigiye bitandukanye abatwumva muri ku mugabane w'Uburayi ndetse namwe mutwumva muri ku mugabane wa Amerika Aziya na Oceania mwese ntabwo ndibuze kubarenza ingohe reka mbifurize kugubwa neza ari nako kandi mbaha ikaze muri amakuru yo kuri uyu mugoroba twaro turi ku mugoroba wo ku munsi wo kuwa mbere turi tariki 17 z'ukwezi kwa kabiri turi mu mwaka w'ibihumbi 2025 uyu mugoroba rero nkuko mubibona tuje mu buryo bwa video tuzanye amakuru akomeye cyane n'amakuru dukoze ariko n'ubundi turi kuri tere aha turi rero naho ducumbitse aha rero akaba ari hafi na Kamanyora cyangwa se muri za Kamanyora ni ku mupaka uhuza u Rwanda ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ni muri za Uvira ni muri Kamanyora nimvuze Uvira ni kure cyane mwihangane cyane ariko turi muri Kamanyora aha rero ni mu Bugara muri za Bugarama ubwo niho side niho turimo aho tumaze kuva ku mupaka mu kanya gato cyane twari tugiye kubabwira ibya uko bimeze ariko by'umwihariko tuba tugiye kubaha update z'amakuru agezweho muri amakuru yacu ingingo ya mbere turi buze kugaruka ku rugendo rw'ingabo z'abarundi guturuka hano muri za Bukavu kumanuka kuba zigeze muri iki kibaya cya Kamanyora turaza kubabwira ubusahuzi bwakozwe na bamwe mu basirikare bakomeye cyane b'iki gisirikare cya Repubulika cy'u Burundi FDNB igisirikare cyabo abakomandazi baje bagabye ibitero cyangwa se baje bayoboye ingabo zari zije kugaba ibitero kuri M23 abasirikare bakaba bakoze ibikorwa by'ubusahuzi ndetse binagaragaza ko muri minsi ishize aricyo babaga bari gukora turaza kugaruka ku matangazo akomeye cyane hari itangazo ryasohowe na guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru Erasto ndavuga bahati Erasto hari n'indi tangazo riri ahangaha rwose rimaze gusorwa na AFC M23 naryo turaza kugenda turigaruka tubabwire ibirigize ibiririmo hanyuma kandi ku rundi ruhande tuze kureba mu by'ukuri izi ngabo za FARDC uyu munsi zakubiswe zakwa kandi gace akabariro kabari agace navuga ngo kari hagati y'umujyi wa Rusizi wa Bukavu ndetse na hano muri Ruzizi ubwo ni buho iyo bigeze hari abahita Ruzizi ariko kuri kote yacu mu Rwanda ni Rusizi rero bahise bava aho ngaho bakubitiwe baza hano hantu bita za Kamanyora muri iki kibaya nimwo ingabo z'abarundi ziri ibyo nabyo biri mu byo turi buze kugenda tugarukaho dufite amakuru menshi cyane akomeye cyane aho muri iki kiganiro turi buze kuba ninjye nyine ndi n'umutaramu rero Vincent kuri uyu mugoroba turi buze kugenda tubacangiramo video zo ku mupaka biro neza Vincent mwire neza Eugene komera cyane ndakomeye ndaho mu Bugarama hanyuma numva mu makuru dufite nubwo dufite update nyinshi cyane twahera kuri iryo tangazo rijya M23 cyangwa se AFC M23 basohoye nonaha kuko ndabiza abantu benshi bafite amatsiko yo kumva ibyo M23 isohoye nyuma y'itangazo navango rikomeye cyane byari ryashyizwe hanze ku munsi w'ejo na Laurent Kanyuka n'umuvugizi wa M23 wa AFC M23 mu bya politiki niki ugerageze gushira mu nshamake nk'umuntu wamaze gusoma iryo tangazo niki M23 basohoye muri amasaha muri aya masaha ya 23 nyuma yuko guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru asohoye itangazo rivuga yuko kubera ingabo z'abarundi ndetse na FDL bari barafunze amayira yarake Kivu ndetse n'amayira y'imihanda kuko bamaze kubakura mu nzira maze bakaba barageze ku ntego yabo gutangira guha abaturage umutekano batuye muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru bafashe icyemezo cy'uko inzira z'imihanda zihuza Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru zitangira gukora barasohoye mu itangazo nk'uko risohowe na Eraste Joseph Musanga muri make naryo ni rya guverineri wa Kivu y'Amajyaruguru rije risanga ryari n'ubundi yavuze ko amazi cyangwa se bikubiye hamwe ikivu kigomba gutangira gukomeza bikubiye hamwe ko ikivu nacyo gikomeza gukora gitangira gukora kura bizi ko bari baragifunze uyu munsi rero ishyize itangazo hanze yuko
batangira gukora ingendo Amato. ndetse n'indi mirimo yo mu kiyaga. Nyuma y'iri tangazo rero umutwe wa AFC M23 ushyize irindi tangazo hanze usaba imitwe ya politiki yose muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga parti politique, ubwo muri cya Kinyarwanda cya kera ni amashyaka yuko amashyaka yose yabaye nk'afatwa bugwate na IDPS niyo cyari ku butegetsi muri Kongo, harimo izaba riyobowe na Moise Katumbi, n'abana ba Moise harimo Katumbi, ziriya zibita za mukazaba PPRP, izizaba Kabila, Fayulu n'abantu n'amashyaka menshi bafite amashyaka menshi ameze nk'amakoperative. Ayo yose yahamagariye yuko yakihuza na M23 AFC kugira ngo bagerageze gushaka icyateza imbere igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bakingira abaturage mu mutekano ndetse n'uburenganzira bwo no kubateza imbere. Byati muze twihurize hamwe tubashe kurwanya ruswa, ubwicanyi ndetse n'ibindi byagiye bikorwa n'ubutegetsi. Mu by'ukuri iri tangazo cyo rivuga nuko bahamagariye hamwe kugira ngo baze biyunge kuri AFC 23 bashakire hamwe umutekano. Bikomeza kuvuga ngo turasaba ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yuko ikwiye kureka ibikorwa byabo bidahesha agaciro ikiremwa muntu, bidahesha agaciro Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bibi ndetse n'abafatanyabikorwa babo, maze kugira ngo iby'agahenge bibashe gushyirwa mu bikorwa. M23 iravuga ati twebwe icyo dushyize imbere nanone nuko dukifite uburenganzira bwacu bwo kwirinda, ati kandi dukomeje gusaba ibiganiro biduhuza n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Muri make n'ibyo ngibyo byavuga. Nguko ngayo rero iryo ni itangazo risohotse nonaha rya AFC M23. Hanyuma rero ndagira ngo twinjire no sasa muri ripoti ya Risasi na Magerui nibigendanye no n'imirwano. Uyu munsi imirwano yari yaciye ibintu. Sinayita imirwano kubera ko M23 ni ugushorera, irabashorera, barakubise noneho basigaye bashorera, bashoreye bavuye za Bunagana ahantu ubundi ahantu batangiye gushorera neza nyagushorera babakuye mu mujyi wa Goma, ni ugushorera no basigaye bashorera, niho gushora amatungo bashorera babarundi na kwa kwikanyakanya kwabo. None birasabye naho byamaze kwanga neza mu kanya gato hari agace M23 imaze gukura. Za Panzi yahafashe, abaturage bakoze igisa no kunezerwa, barabyina batukowa maradutabaje, baraza ubu bageze ku gasozi bita Kanya kitwa iki na gasozi, uravuga kari gasozi, kano gasozi bavuye Panzi bahise bagera ari gasozi bagezeho. Nuko nari kwibuka neza ariko ndaza kwibuka ndakabwira abadukurikiye bakomeza baza mu kibaya cya Rusizi ndetse no ku mupaka wa Kamanyura ni Nyangezi. Yes, agasozi ka Nyangezi aho hantu muri ako gace ka Nyangezi niko M23 igezemo imanuka iza muri mu mujyi muto cyane wa Kamanyura kugira bakomeze bagere mu kibaya cya Rusizi. So hano rero muri za Kamanyura mpafite imbone nyinshi cyane, shimire cyane ndabizi ko zo zinakurikiye ibiganiro byacu uburyo ki bwose barimo kugenda batugezaho update ziri kubera hano muri iyi city cyangwa se muri aka kagigi ka Kamanyura kuri kote ya Kongo. Mu kanya gato hagana ku isaha saa 9 saa 8 saa 9 nibwo bagiye kubona ingabo z'abarundi zisesekaye hariya zambaye imyenda mpuzankano nyine ni igisirikare kimanutse aracyambaye impuzankano y'u Burundi, bafite amamodoka cyangwa se bari mu modoka manini cyane mu bwoko bwa Kamazi buzuyemo za ronde shashi, ariko bamwe ngo bagenda n'amaguru. Urumva bagendaga bakurikiye nyine ya mamodoka, abarushe bakavamo abandi bakajyamo, bo bakagenda nyine bagakomeza kugenda bungikanya cyangwa se basangira ibijyanye n'urugendo. Ubwo bavaga hehe? Bavuga muri aka gace ka Nyangezi, bavayo kagace ko numva kukavuga bigoye Nyangezi, bavayo nyine bahunga baza hehe ahanga. Icyo bisobanuye niki nuko M23 burageze hafi. M23 urabona ko ifite umupaka wa Rusizi ya mbere, Rusizi ya kabiri, ntabwo yakomeza kwihanganira rero ibikorwa n'abarundi ndetse na wazarendo na FDLR ku yindi mipaka. Uko bisa kose nuko baje kugira ngo bahore umupaka wakamanyura ro gucungwa na wazarendo ndetse no ku mupaka wundi uhuza u Burundi
Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Navuga ko aricyo kiri kubazana bava Panzi bakomeza bazanyangiza n'ahandi. Ikindi rero nagira ngo tuvugeho ni amakuru n'ubundi yaturutse ku mbone zanjye ziri hano mu gihugu cy'u Burundi, ahari muri za Bujumbura ahantu bita za Cibitoki. Hari amakuru yagezeho ngira ngo tunatindeho tunaganireho. Ni inkuru ivuga ko uwitwa Generali Muzinga niyo wari uyoboye izi ngabo z'abarundi zabaga hano muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu kanya gato ngo yamanukanye ikintu cyitwa imodoka zo mu bwoko bwa Land Cruiser zigera muri 3 rwose ngo yazisahuye cyangwa se yazibye. Ubwo birumvikana zivanye hano muri Kivu y'Amajyepfo. Ubwo bashobora ko barazikwegoma bazimanura Sud Kivu, ariko amahirwe menshi ziva hano muri Bukavu zige. Ibi ni ibintu bigaragaza ko iki gihugu cya Kongo cyaribwe kugeza nubwo abasirikare no batangiye kugenda bagisahura b'abarundi. Urabizi yuko ingabo za FNDB, ingabo z'u Burundi, FNDB, Force Nationale de Défense du Burundi, bafitanye amasezerano na Kisekedi, ariko nta kindi agamije no kwiba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Rwose batibye amabuye y'agaciro, biba imitungo y'abaturage, bafite utundi tuntu bagenda batwara nyine. Navuga ko ari nayo mpamvu nini yatumye bagenda batsinda urugamba, bigatuma 23 igenda ibashoreye nk'ishoreye amatungo. Noneho kuko babaga bashaka ibyo biyibira, nk'uko bivuze ko Generali Muzinga atwaye imodoka 3 za Land Cruiser. Urumva ko icyo cyamujyanye ni ukwishakira ubutunzi kurenza gushakira umutekano n'amahoro abaturage ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Urumva n'umuntu nimbone yangiremo hariya za Cibitoki mu ntara y'Ibitoki muri za Buganda hari irambwiye rwose seriously ngo imodoka 3 nizo uyu mugabo avanye hariya atwaye avanye muri Kongo azijyana harazisahuye hano mu gihugu cya Kongo. Icyo bisobanuye ni iki? Nuko ibintu byinshi ushobora gusanga ahanini kuko aba basirikare basigaye barwana aho kugira ngo barwane bagasahura. Bigaragara ko ibintu by'abaturage by'Igoma, yaba mu mujyi wa Goma ndetse yewe no muri bice byose bagiye banyuramo, biragaragara ko ibintu by'abaturage bagiye babyiba bakabijyana mu gihugu cy'u Burundi. Kuko utu ni utuntu duke dufashwe, hari ibindi byinshi cyane abantu batabonye. Niba umuntu nka General ashobora kwiba imodoka zigera muri 3 zikamenyekana, nuko hari ibintu byinshi biba byaribwe birenze n'imodoka utabona nuko uvuga. Byaragaragaye narabibonye igihe M23 yagendaga ifata imijyi itandukanye yiwibohora nka Goma, habayemo ubujura bukabije, bakajya babishinja Wazalendo, ariko burya n'abasirikare b'Abarundi babaga barimo mu bintu bibaga. Nabo bigendaga bareba ibintu by'agaciro birimo bakabitwara nk'izo modoka ndetse n'ibindi. Ndongera ndabibona mu mujyi wa Bukavu mu gihe FARDC yamaraga kwiruka. Abarundi babizi ko na FDL bo bakoze resistance baguma, ariko burya baribaga. Hari n'ikindi kintu abantu batibuka, nuwo ngo FARDC yo yabaga izi ko udushaka kwanurwa ni Wazalendo n'ingabo z'Abarundi. FARDC n'ubundi ni Wazalendo n'abutandukanye. Icyo mvuga, hari n'igihe FARDC batarasahuraga cyane. FARDC bo bakaba barasahuraga ibintu wenda byo kwirira gusa ibintu by'ibiryo. Ariko wibuke ko izi ngabo z'Abarundi twajya twumva ngo hari agace 23 igiye kugeramo, tukumva ngo barimo kuvamo babanzaga kugenda barasagura aho hantu kugira ngo abaturage bahunge. Kuko bakubwira ko bura no kuva hano muri umujyi wa Bukavu ukagera hano aha muri Kamanyora, naho ngo bamanutse barasugira ngo bari guhangana doke mu rugamba rukomeye cyane. Kandi mu by'ukuri nta rugamba, ahubwo bapfa kugenda barasaba bakanga abaturage. Ariko nyine nibyo nendaga kuvuga, mu gukanga abaturage tumaze kumenya ko dukurikije amakuru dufite kwabaga ari kugira ngo abaturage bahunge, nibamara guhunga bagire bate babibi basahura ibyabo. Aya masasu twabaga twumva aragavuga mu mujyi wa Goma, turabiza akenshi abaga bari kwiba ibintu bya Kongo, ibintu by'abaturage ba Kongo. Buriya nuko bitashoboka M23 yari kuzafata igihe ikabibaza izi ngabo z'Abarundi cyangwa se ubutegetsi bw'Ikiza, kuko ni mu bw'Igitega kuko baribwe bikomeye cyane izi ngabo, ho kugira ngo zijye kubungabunga amahoro. Ntekereza ko n'impamvu zinaniwe urugamba, zaraniwe urugamba harimo no gusaba, zagize discipline mbi. Urabona Wazalendo babaga banyweye itabi, banyweye urumogi, banyweye inzoga, bifatanya n'Abarundi. Abarundi kubera amafaranga bakoreraga yajyaga mu mufuka wa General Neva, bigatuma noneho bavuga ati niba amafaranga dukorera ajya mu mufuka wa Neva, dukwiye kwiba natwe tubona amafaranga.
bagatuma bagenda basahura ibintu bitandukanye, bakiba mu modoka gutyo, bakiba n'ibindi bitandukanye, ugasanga birangiye mu by'ukuri babaye abajura kurenza kuzana umutekano w'abaturage. ubwo rero twavuga ko ni ubujura bwagiye bukorwa, kandi n'ibyo turi kuba tuti birashoboka kuba aba bagabo bana bibabaza, kuko ni ibintu rwose ni ubujura bukakaye cyane buhambaye. ariko se hari n'ikintu ahubwo twirengagiye. ubundi ibintu wabigiraho ikibazo ku basirikare badahembwa, barahembwaga kubona amafaranga Neva yarayatangaga yarayakiraga. ahubwo icyo nibaza, niba perezida yarasahuraga amabuye y'agaciro, ku musirikare kuba yakwisahurira akamodoka cyaba ari ikibazo? nabyo hari ikibazo na kimwe kibyari nabyo numva ari ikibazo, ariko ndi kwa kundi kuri bo yes ni ikibazo kuri twebwe ndetse n'abakongomani, ariko kuri giseke kuri Neva kumubwira ngo General yamanukanye imodoka 3 yibye kandi ari gusahura amabuye y'agaciro. abatuko ni akadomo twaye. nibyo navuga ngo ihene mbi ntizirikaho inziza, umuturage ihene mbi ntizirikaho inziza, ya hene mbi yanduza inziza. ibyo nibyo byatumye rero abasirikare ba FNDP nabo bagenda bagashaka ukuntu biyibira, ko babonaga na perezida wabo atuboroheye ubutunzi bwa Kinshasa, uko butwara bwiba, akababeshya ko ari kubacungira umutekano, akababeshya yuko ari gushakira amahoro, akabiba ibyabo, akabiba amafaranga, akabiba n'imitungo igenda. nibyo byatumye n'abariya nabo bafata gahunda abaturage duhuye nabo ibyabo bafite batubibatwara, amamodoka tugezeyo katuyibe. ibyo nibyo byatumye nyine bigira kuri shebuja. nguko rero ibyo turimo kubabwira ni inkuru iri true story. rwose uwitwa General rwose Muzinga wari uyoboye izi ngabo za FDNB cyangwa se z'abarundi zabaga hano muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Amajyepfo, aratashye arirukansa arahunze, ariko asize cyangwa se agiye yibye imodoka, cyangwa se afashwe, cyangwa se agaragaye, kuko ntawamufashe, ariko agaragaye yambukanye cyangwa se aturukanye, ahunganye cyangwa se acikanye imodoka yasahuye abaturage zigera kuri 3. hanyuma rero tukiri muri ibyo bintu, twavuga ko n'ubundi bwana Vincent navuga ko ku ruhande rw'iki gisirikare cy'Uburundi ngo buze hano muri iki kiba cya Kamanyura, ngo biteguye guhangana na M23, ngo igihe yaba ije gufata cyangwa se kubohoza, ubu bari kubyita kubohoza, ariko twe twamaze kubona ko turabyita ngo nukugira ute, twavuze ko turajya dukoresha ikinyarwanda cyiza, ni ukubohora abaturage, kubohora niho kubohora, kuko wabonye ko bazari nibo turimo twirukanka turimo gutyo, batatu niba atari bane tubonye niho babufasha. rero M23 mu rwego rwo kugira ngo iwubohore, bisabye ko rwose iri gupanga urugamba rwo kuba baza. ubwo rero bisobanuye iki katurebe? Nijyo rero ni amazina y'igisirikare cy'u Burundi, KMDF, kibuno mpamaguru defense force. Ibutaramu rero nawe rwose birukanse nyine kibuno mpamaguru nibyo baravuga. Niba cyitwa FNDP, yitwa KMDF. KMDF niryo zina abasirikare b'Abarundi batsindiye. iri zina barihereye abo bakiri FNDP, ahubwo ni KMDF. bisobanura ngo kibuno mpamaguru, kubyumva defense force. barumva iryo zina, iri zina baritsindiye, ndaribaha kandi bari gumana KMDF, kibuno mpamaguru defense force. ariko njye ahantu bategeye ingabo z'Abarundi hari ahantu zagiye zinsetsa cyane. nkahe buriya ntabwo rero uko umujyi wa Bukavu wavamo nta n'ibintu byinshi kandi bafite izina rishyashya KMDF, ariko nyine aha niho nabahebeye. ariko none impamvu bigarutseho, ubu ngo bakajije, bari kuvuga ngo barashaka kugira ngo urugamba rubere hano muri iki kibaya cya Kamanyura. bakoremeye iki se ko kandi byarabananiye bakwiye kwemera yuko byarabananiwe, bagakumanira izina ryabo KMDF, kibuno mpamaguru, kibuno kibatiza amaguru, bakagenda. nanjye nibyo ntegereje ba discipline, nanjye nibyo ntegereje kureba ngo ese n'iki bari bukore muri iki kibaya. icyo bari bukore bariruka, ese niba bavana muri iki kibaya ibirabisigaye ukwirukankira mu Burundi. ariko ndibaza M23 zishobora kwambuka i Burundi buriya igihe bagera bagakomeza kurasa.
baramutse bageze mu gihugu cy'u Burundi agakomeza kurasa muri Congo kuri M23 hari ikintu se cyayihagarika. M23 icyo yakora yakwitabara igihugu, none babara yuko igihugu kibateye, bakitabara nyine uko bavuga mu itangazo ryabo, bavuga ko ati twebwe uburenganzira bwo kwitabara turabuhorana, ati ni réserve le droit de protection de la population et de nous défendre. Ariko wambwira ngo ahantu neva araye, neva ari kuryama gusinzira, akunda kuba Bujumbura rimwe na rimwe, ahantu bita muri Ntare Rushatsi, hirya aho bita muri za Kabezi. Ubu yarahavuye agiye Gitega kuko aravuga ati ninguma hano bizaba ingorane, umuntu ashobora gukubita igisasu kikantwara, kangende iziki MDF zanjye ko zirukanka nkomeze nigendere, byibura nzahongera muri Tanzania. Agigenda Igitega, azakomeza ageze Nyanzarake, akomeze yongere muri Tanganyika na Tanzania nyine nkuko yabivuze ngo namwe bantu bo muri Nyanzarake uyi namba rirabareba, ngirabaraba ikibaraba mugarabaraba. Urumva rero icyo bavuga yagiye za Gitega, yazakomeza za Nyanzarake. Hanyuma ikindi rero andi makuru twavuga ni ukuntu ahantu ubundi twaze tuvuga barimo kurwana, bahoze barwana za Nyangezi, usibye ko abasirikare bakuru bagize gutya uyu witwa Muzinga bakamubona atorokanye umunyago cyangwa se ibyo yanyaza abaturage. Yes, ibyo yanyaza abaturage, ibyo yibye abaturage hano Nyamugezi, za Nyangezi. Naho ngo abasirikare ba FARDC bakuzanyijeho n'ingabo z'abarundi kubera ibyo kubasaba, nabo bari gupfa ibyo bari basabuye. Ntabwo babura kurwana rekagiye wibye cyose ugusigara nyine uwo mwibanye, kubera ko mwakoze ibintu bidafite amategeko abirengera, bitaciye mu mucyo, ya cyose murabipfa. So rero ngo nabo bakuzanyijeho karahava, urugamba rwo rukaba narwo rwabaye urugamba rukomeye cyane, kugeza ubwo FARDC nyine byaje kurangira ivuye ku buzima Barundi. Urumva niwe bari kugenzura ibyo bintu byibwe. Buriya uramutse ugeze ahantu hegereye nk'umupaka cyangwa se ahantu hegeranye na Congo mu gihugu cy'u Burundi, ushobora gusanga ushobora gusanga hari ibintu byinshi byibwe mu mujyi wa Bukavu byazanwa aha. Birahari n'ibyibwe muri Goma byose barabifite, usibye n'izo modoka Isabonye ko amaduka y'abaturage yagiye asaburwa se, n'ubundi ibyo basabuye mwari amaduka barabifite, nibo babibitse. Nguko rero ngayo, ariko twagenda tutavuze ku guhunga kw'abaturage bahoze bagaragara nyine mbere hafi kuva ku isaha za mu gitondo, abaturage bava hano kuri umupaka wa Kamanyura bava mu gihugu cya Congo baza mu Rwanda, aho bagiye bambuka bafite ibyangombwa nyine ubwo byambukiranya umupaka ku bihugu, bo ngo baha uburenganzira bwo kwibohora cyangwa se bwo kujya aho bashaka hose mu gihugu cy'u Rwanda, ariko none batabifite bo bafite ahantu bagenda babacumbikira. Kambi twarane hamwe n'abaturage bavuye mu Burundi. Uburundi bwakiriye impunzi zigera mu 10,000 by'abakongomani banyuze ku mupaka wa Gatumba, ariko birangira Abarundi babafashe nabi, ntibagira icyo babafasha, ndetse na ambasade ya Congo mu Burundi Bujumbura ntiyagira icyo bafasha. Abarundi bafashe icyemezo nk'ubu umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Congo witwa Rusizi ya mbere, Abarundi bagera muri 400 bongeye baritahira basubira iwabo bati ntacyo twahunze, buri twagize mu 23 n'abagizi ba nabi nk'uko FARDC yabivugaga, ariko ni abacunguzi, katwitahire twisangire abacunguzi bagenzi bacu badufashe. Bataha bumiwe basubirayo banyuze mu Rwanda, bamakera ku mupaka wa Rusizi ya mbere basubira muri Congo. Ibyo uvuga rero kuri Kamanyura, hari abantu benshi baje bagera nko mu 100 bavuye muri Repubulika Demokarasi ya Congo, bagera ku mupaka uhuza Repubulika y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Congo. Bahageze Wazalendo, kubera ko kwinjira mbere guhera kwa gatatu bagusabaga hagati y'amadolari 2 na 5. Baravuga ati ntabwo mushobora kwinjira ngo mugende mutagize icyo muduha, kubera ari benshi. Nabagera Wazalendo bateretse 5, barabapusa baraza birukanka bahita binjira mu Rwanda. Bahageze polisi y'u Rwanda bahagarika ati ko mwinjira hano, berekana ibyangombwa bafite pasiporo, laissez-passer n'ibindi byangombwa nka CPGL. Baravuga ati mwinjire, abandi ko muza twe turahunze. Abadafite ubushobozi bwo kuba baraguze pasiporo cyangwa laissez-passer cyangwa CPGL na laissez-passer mu Rwanda batwara muri site transit center ya Kibangira nk'impunzi nk'uko babisabye. Abandi barabareka, abandi bavuga yuko bakomeje kujya za Bukavu, abandi bakajya Goma. Abandi twe twifitiye imiryango
yacu niyo twari tuje gusura nk'uko tubona abazungu badukaniraga banga ko twinjira barabareka bavuga ko urumva baba bafite dokima, umuntu ufite pasiporo yiwe, umuntu ufite resepase yiwe, umuntu ufite n'ikindi cyangombwa kimwemerera ariko ni resepase cyangwa pasiporo bimwe muri ibyo ntabwo wamubuza kwinjira mu gihugu. Nubwo umupaka wabo nabonye mu kanya ndi kuri Kamanyura nabonaga umupaka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abazende bawucunze ariko muri immigration nta muntu n'umwe urimo wa Kongo. Ku Rwanda ariko barimo. Nguko rero ni ibyo ni ibibazo byagiye bigaragara rwose cyangwa se ntibyagiye biba aho ngaho bikagaragara rwose ko ibintu byoroshye na gato. Hanyuma Vincent ngira ngo twasoreza ahangaha rwose ikiganiro cyacu cyangwa se amakuru yacu tukaza gukomeza wenda andi makuru mu by'ukuri ku buryo cyangwa se nta kindi waba wibagiwe ariko nta yindi update ku buryo twahabaturage. Hariyo waba ufite se urumva uko ngewe icyo nzi cyo nuko mu masaha make birashoboka ko ya 23 igiye kuza kuko urabona uyu mupaka bawutaye bakamanyura niba umupaka urimo abazarendo ubwo ruvuga ngo ingabo za leta zo zamaze guhunga kuko twa dufite amakuru ko ingabo z'abarundi n'abazarendo bo barimo ahangaha ubwo muri make nta FARDC yahunze ntabwo kirimo ahangaha na KMDF z'abarundi zanyaruka cyangwa se kibuno mpamaguru bivuze mu masaha make dushobora kugaruka tubwira abantu ko M23 aha hantu naho ukirininga mu cyaro cya Rusizi uyu mupaka yaje kuwukontorora. Hari ikindi kintu negeze no abaturage bandi rendo niba bari kubuza abaturage muvoma ntabwo M23 ntabwo yabyemera. M23 ngo yagiye bitanga mu matangazo atandukanye yavuze ati ubutegetsi bwa Kinshasa nibureke ibintu by'ibikorwa bya gisirikare bihohotera abaturage ati twe tuzakomeza kurinda abaturage kandi dufite uburenganzira bwo kwitabara. Hano icyo bivuga nuko niba bakomeza kurinda abaturage n'abaturage bari muri Kamanyura n'abakongomani, abaturage bari za Uvira n'abakongomani, abaturage bari ruguru za Panzi n'ahandi nk'uko babahoye n'abakongomani abo bose 23 kirakora niko ntekereza iraza nyine babohore ikure yabo wazarendo ku mupaka niba no kuba bakura ishyireho abasirikare bafite discipline bafite training bafite n'ubumenyi bacunga umupaka kandi bubaho uburenganzira bw'abaturage bafungure n'umupaka nk'uko no mu yindi mipaka nk'uko nabonye Rubavu bawufunguye abaturage bakore business zabo bahahirane batekana. Ubwo rero nuko ibyo rwose nibyo tugiye kwitega gusa nyine ariko ikibazo kiracyari cya kindi abantu no kugenda bibaza ariko dushobora kuza kuba twabona igisubizo ku bigendanye buriya ntukagire ngo buriya iki gihe M23 muri iki gihe urugamba rumeze nabi ubu nko muri bice ubwo bya hano muri Sud Kivu by'umwihariko hano nyine turi za Kamanyura abaturage benshi bavuga ati yaza vigakemura iki kibazo bakuye batukuye bakaza rwose tugasubira mu buzima busanzwe ndetse ubu hari amabariyeri menshi arimo kugenda asenwa ari mu Kamanyura abagabo rero bibye cyane sinzi ko babonye ko mu mujyi wa Bukavu abaturage basabwe gusubiza ibyo bibye. Njye nabonye ngira ngo ni ikintu cy'itangaza n'abanyabaza bikoreye amatera baza bikoreye imyenda ndetse n'ibindi bikoresho. M23 impamvu ati ibyo bintu by'abandi mwiba ntabwo muzabiheza muzabigarura mu bisubizo banyiraga. Umuntu ntabwo azajya akora wakorera amafaranga aruhe namara gutangira ka business kiwe mutangire mwibi ibyo ntabwo tuzabyihanga batangiye kubisubiza. Nta kindi no kubariza uburenganzira bw'abantu niba wajyanye bita kugenewe ukabigarura niyo mpamvu. Yes, ubwo rero ubwo n'abandi bose bari mu bindi bice M23 tari yageramo bari kugenda bigushobora no kwiba umuntu akakubona yarangiza akakwihorera igihe cyagera M23 akazakwerekana naho hari umutaramu twoze tuganira afite utuntu tw'ubusiness ukuntu ajya agera akajya gukora ugakorera mu Rwanda ubundi agakorera muri Kongo hari ukuntu akongomani ngo bagiye bagambarira cyane abandi nk'umunyarwanda ufite nka business bakabiye kugira ngo abone ukuntu akuriganya nk'utuntu twawe nyine cyangwa se niba ari nk'aka business abone ukuntu akakurya akakubeshera ngo ukorana na M23 kandi yari urabizi niyo akagira ko kugira ikiraro noneho FARDC igufate n'umwami akugira ikiraro akugirire nabi biriganye wamuguza nk'amafaranga cyangwa se mwamukorana wenda wabamenera nk'ibintu wenda nk'ibya miliyoni nka 10 n'eshatu
yarangiza agahita akukubita ati nzaguha ejo, waza ngo uje kuyafata ugasanga kugambanira bagatangira bakaguhambira. Waje no kwikuramo ukikuramo utanze andi mafaranga kuko urabizi muri Kongo amafaranga niyo akora. Iyo bagufunze umuntu ufite amafaranga ariye rwose icyo gihe ukira ukigura n'amafaranga. Rero ni ukuvuga ngo hari abagiye bakora ibyo bintu, ntekereza ko bishobora kuzagira gute, bishobora kuzabakora muri iki gihe nabo barimo, ariko ziko ufite bazahabwa ubutabera. Njye bura ndi M23 nk'uyu ngo birashoboka ko yakwiba ibintu by'umuturage nk'uko ngo yarariganyije umuntu arangiza agahunga, bakaba arimo guhunga, ariko bihungana nafata icyemezo gikomeye. Yaragifashe kandi yavuze ati nta bintu birongera kuva hano. Niyo mpamvu ishaka kugifata, ariko hari ibyagiye ndimo ndavuga by'umuntu yariganyije afande umuntu yagize yari yaratakoze yariganyije none bakabimuriganya bamushinja ko ari mu Munyarwanda. Uriya umuntu uramutse akugeretse azi kuri umukongomani akakugerekaho ngo uri Umunyarwanda, abaguhemukiye uriya nawe ntahaba atandukanira Gisekedi ni muri munawe. Ikindi noneho niba twe tuzi neza ko abakongomani baza gukora business hano mu Rwanda, ntihagire umuntu uhohotera. Niba waragerageje guhemukira business y'Umunyarwanda, wewe uri muri Kongo ukayihemukira, kubera iki ibyo byo utabizizwa? Ntabwo yabizira, ahubwo yabiryozwa. Ni ukubiryozwa. Ibyo bintu uzi ko yahemukiye umuntu amuhamagara amubwira ati nyaboneka ati yarayanda byari ni inama ndimo ndatanga ati umbabariraho kugira ngo uzabura bwera uri kwirukanka amahanga. Ariko n'ahari hose no mu Rwanda n'ahandi wahemukira umuntu akwiye kuba yiyunga nawe kugira ngo ibyo bintu bivemo. Ngayo mukuru bwana Vincent twasoreza hanga tukaza gusubira bitewe nuko gahunda iri buze kuba iba. Birashoboka ko n'ubwo turimo kuvugana mu kanya kumva umupaka barawukubise ivumbi riratumutse ugasanga duhise tujya kuri tele nijoro ikitaraganya yatumenya amakuru ahari. Muri make ntabwo dusezeye gahunda turaza kuyihabwa n'akazi uko kari buze kuba gateye. Wakoze cyane Vincent. Wakoze cyane wakoze kwa natwe like ndetse na share. Asansa sha Roho nzima itura mu mubiri muzima. Kwivuza bisaba gushishoza, tukirinda imiti ikoze mu binyabutabire, tukagana imiti ikomoka ku bimera ikoranye ubuhanga n'ikoranabuhanga. Prime Health Infinity yabazaniye ubuvuzi mpuzamahanga Chinese medicine bukoresha imiti ikoze mu bimera 100%. Fasha by'umwihariko abafite indwara za diabete, umuvuduko w'amaraso, impyiko, hepatite B n'izindi ndwara z'umwijima, amara, amibe, hemorrhoide, asima, sinezite n'izindi. Bya prostate, kubura ubushake cyangwa gucika intege mu byo gutera akabariro. Ababyeyi bazahajwe n'ibibyimba byo mu nda, infection, ibibazo mihango, kubura ubushake no kutabyara, tubakoraho rikaka. Prime Health Infinity ikorera i Kigali ku Kimironko inyuma y'isoko ku muhanda ujya Kigali Parent School. Dukorera kandi mu mujyi wa Gisenyi munsi y'ahahoze gare umanukiye kuri Avenue kwa Clave. Prime Health Infinity ubu yamaze kugeza stock y'imiti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kugira ngo abari muri Canada, Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mwese bariho mwishyurira imiti kandi bagere hari hiturutse kitarenze iminsi 2. Nta mpamvu yo kongera gutumiza imiti mari igihe kirekire bikaba byakuviramo no kubura amafaranga yawe. Ibihugu by'i Burayi nka Finland, Ubwongereza, Ububirigi, Ubufaransa n'ahandi Brazil ndetse n'ibindi bihugu bya Afrika dukoresha posta na DHL, namwe imiti kabageraho mu gihe kitarenze iminsi 5. Duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 788990576. Inama zibafasha kwirinda no kwivuza kandi tunazibasangiza ku muyoboro wa YouTube Mico